Mubyeyi mwiza Muhorakeye, mubyeyi mwiza Muhorakeye, wowe watwibarutse mubyeyi, ugafasha Imana kurema shenge, ukarema hungu ndetse n'akobwa, ngwino shenge tukuririmbe. Tukuririmbe tuvuga imivugo, nkuvuge ibisigo bigususurutse, bigusigasira udasitara, ugasiga isura isobetse ubwiza, isa n'iya zahabu ifite agaciro. Mpora mbareba ababyeyi nkunda iyo mugendana mu muhanda, igihe mukimbagira mukeye agatoki ku kandi mutagakura, burya mba ndeba aho ngana nanjye. Mbona mukunda umurimo cyane, mukaba mwanga ubunebwe iwanyu, mukadutoza gukora cyane, mukadutota kugana ishuri ngo ejo tutandagara tukiba. Mwaturinze imbeho tureba igihe tuvuka, mwaravunitse turabavusha, murashinyiriza tukanahemuka mukaduhemba, mukava amaraso kugira ngo tubeho. Muradukunda bigahebuza, ni mwebwe Rurema yaremye neza, irabishushanya ibaha urukundo rutuma mwemera kudupfira, mukava amaraso kugira ngo tubeho. Njye mvuze ibyanyu sinasoza, muhorana impuhwe za kibyeyi, hamwe municwa n'inzara cyane ngo icyo kibondo kitaburara, mbona muzinganya n'Imana. Nzagushimagiza mubyeyi, nzakurata, nzagushima, nzaguhunda imivugo cyane, nzajya ndata ibyo bigwi byawe, nzakuratire n'amahanga. Maze aho ubera igitangaza, ntujye utinya no gupfa rwose ngo witangire uwo wabyaye, ntiwatuza aririra hafi uhita utabara ntarahogora. Umenyera umwambaro buri munsi, ugahora undinda imbeho umubanda, ubuzima bwanjye ukabusigasira, ukanankingiza ngo ntarwara, nanarwara mukamvuza. Ibere ryawe ni indashyikirwa, ntacyo ryagereranywa rwose, kuko ryandeze kuva mvuka. Mubyeyi mwiza gahora ukeye, nzajya ndata ibyo bigwi byawe. Uburere bwose nimwe mbukesha, byaratangiye ngana ishuri, mukajya muza no kunsura ngo hato ntazanaca iya ruhinga, amasomo yanjye nkayata hirya. Mumpa mwarimu arigisha, yo kabyara akora iyo bwabaga, aranyigisha bishyira kera, none ndadidibuza Urufaransa n'Urwongereza ntiwareba. Ubumenyi n'ikoranabuhanga ni kaminuza nimwe mbikesha, wowe mubyeyi wanjye nkunda, iyo utaba unkunda urwo wankunze sinari kwibuka ndagatemba. Hariho abigomwa ubwo bubyeyi bakababyara bakabajugunya ngo barashaka kuguma ibukobwa, Mana yacu urajya ubareba ukebure bwangu bataragusuzugura. Uburere bwiza babuduha iteka, ababyeyi bacu turabashima, nitwe tuzayobora iby'ahejo, twige neza tutagoyora, ejo hazaza tuhategure. U Rwanda rwacu nararubonye, nararukunze, nararubwiwe, amahoro menshi rurayatunze, ndatekanye ndanashyigikiwe, ni nayo mpamvu y'icyizere. Genda Rwanda uyobowe neza, ufite perezida utajya azuyaza guha impanuro bene u Rwanda, maze ababyeyi bakadukunda bakaturinda guhutara. Njye rero mbaye inararibonye, kuko uwanze kurera neza ndamwegera nkamutabaza, mubaza niba ariko yabyirutse nkahava kandi afashe umurongo. Uwo mubyeyi simukangwa, igihe mubonye agana iburara ndamwegera nkamukosora, nkanamutoza iy'isengesho, Rurema akamfasha nkamugarura. Mureke nshimire abo babyeyi mwese mwese murera neza, muragakundwa n'iyaduhanze, murakagwiza amahoro iwanyu, murakabyara mubyaje inka. Muragahirwa mu bibareba, muduhe ituze tugane ishuri, munadushingira uwo muganda, amashyo muzayahorane iteka, izikamwa iwanyu ntizigateke. Reka mbasezere burakeye, n'ejo nzongera mbaririmbe, nimwe babyeyi njya mpora ndata, ncugitse inganzo sinyishoje, igisa cy'inganzo nimwe mbikesha.